Umeze uteze? Nanjye niriwe home, ariko narambiwe kabisa. Weekend se ngo bimeze bite? Shawe, nyibutsa bya bintu ya nzabikumbura pe. Uriya ni umunsi ntazigera nibagirwa mu mateka yanjye. Warandyohereje fo ku buryo ntabyumva, ariko ku buryo ntanabigusobanurira. Ahubwo se bari ufite izihe gahunda se uyu munsi? Igihe ntaruhutse, mbwira tugahuze, twongere twigire ibihe byiza. Njya kwizanira umwana. Ukeneye ibitenge. Mpereza iyo telefone. Ariko iyi telefoni ni iyawe, telefoni ni iyawe. Mbese iyi telefoni ni iyawe? Telefoni yawe si ngiri? Sibukaga umuntu muvugana. Mbese iyo twavuganaga ibyo birakureba nyine, birakureba se? Ninde mwavugana? Twavuganaga ntabwo akureba. Mpereza iyo telefone. Nari nagufatira telefone yawe. Telefone yawe. Ntayo nguhaye. Mpereza telefone yawe. Iyi telefoni ni iyanjye, undi ngaho yijyane, yijyane turebe ko hari ikintu kumarira. Imbere wahereye. Washyushye rero, watutubikanye, ntako utagize ngo. Ahubwo yari indaya, ururaya, si n'indaya n'ururaya. Reba ubu password hose uba wabwije. Ubwo se waza umbwira iki? Ngaho yijyane turebe ko hari ikintu.